Urupfurwa ndiruteze ubutumwa Imana yampaye bw'Abanyarwanda no mu bihugu bitandukanye. Imana yarambwiye ngo nimbwire kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro, ngo ubwo bazaba bavuga ngo ni amahoro ni amahoro nta kibi kiriho, ngo nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite. Uwiteka yarambwiye ngo nzababwire ngo yabahaye agahe k'inyongezo abagabo, ngo ndi mwanyuzwe n'abagore banyu mwabaciye inyuma mujya gusambana. Abagore namwe ndi mwanyuzwe n'abagabo banyu mwabaciye inyuma mujya gusambana. Abakobwa benshi ngo barasambana bakora mwinda bazikuramo ngo kugira ngo batagaragara bagaseba, abandi bakobwa ngo bajya muri wonapo ngo kugira ngo batazatwara inda ngo maze ngo bakagaragara ngo bakata agaciro imbere y'ababakundaga. Benshi ngo bajye bashyika mu bikomeye ngo bagenda bahiga ngo Mana nuturengera, Mana nuturokora, Mana tuzakora gutya na gutya gutya na gutya, ngo ariko Imana imaze kubarengera imaze kubarokora mu bintu bitandukanye, ibyorezo bitandukanye n'ibindi, ngo Imana imaze kubarengera baragenda baradamarara ntibahigura. Ariko Uwiteka arambwiye ngo igihe cyo kongera guhiga kibayeho. Uwiteka arambwira ngo nzababwire ngo umugeni aratashye, umugeni aratashye, abageni baratashye. Haleluya, haleluya. Nitwa Nige na Eliya, turutse Rusizi. Itorero ni Ngoma, paruwasi ya Gashonga, ndi naho i Kigali. Ubutumwa Imana yampaye ngo nzabushyitse ku Banyarwanda batuye mu murwa wa Kigali no hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye. Hasigaye Imana iduhane umugisha cyane. Ubutumwa Imana yampaye butangizwa n'indirimbo, indirimbo ivuga ngo imibereho y'umuntu nibanga rikomeye. Reka turirimbe. Imibereho y'umuntu nibanga rikomeye, amenye iby'iminsi ishize tamenye ibizaba ejo, iryo nibanga ry'Imana. Imibereho y'umuntu nibanga rikomeye, amenye iby'iminsi ishize tamenye ibizaba ejo, iryo nibanga ry'Imana. Imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi niyiza guherekeza. Imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi niyiza guherekeza. Kanguka mwana w'umuntu nawe umenye iryo banga, nawe biza kugeraho ufite mirimo ki kugira ngo iza guherekeze. Kanguka mwana w'umuntu nawe umenye iryo banga, nawe biza kugeraho ufite mirimo ki kugira ngo iza guherekeze. Imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi niyeza guherekeza. Imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi
niye zaguherekeza. Imana ishimwe cyane ubutumwa Imana yampaye bw'Abanyarwanda no mu bihugu bitandukanye. Imana yarambwiye ngo nimbwire ibisambo, abasambanyi n'abariganya ndetse n'abagambanyi, ngo nimwihane igihe cy'imbabazi kikiriho. Abarozi, ibisambo, abasambanyi, abariganya ndetse n'abagambanyi, Uwiteka yarambwiye mbabwire ngo nimwihane igihe cy'imbabazi kikiriho. Abiringiye ubutunzi n'icyubahiro, Uwiteka yarambwiye mbabwire ngo mwiringiye nabi. Umunyabwenge wese ngo niyiringire Uwiteka kuko ari we byose bibonerwamo. Imana irambwira ngo nzababaze ngo mbese muza mu isi mwazanye iki? Ngo nimba muzi ko ari ntacyo mwazanye, mwiringire ko ari ntacyo muzasubira nayo. Imigani 22 umurongo waho ni uwa 4 ni ijambo Imana yampaye ngo mbabwire. Haravuga ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye ni ubukire, icyubahiro ndetse n'ubugingo. Uwiteka arambwira ngo mbabwire ngo iyo niyo nzira yo kubishakisha, utanyuze muri iyo nzira ngo ntabyo abonye, n'ubibonye biramurimbuye bimujyanye gihonomo. Uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ngo akiri hano mu isi hari ingororano ebyiri azakira, kandi abantu benshi nizo dukeneye. Ingorano ya mbere izabasha kumushikaho ari hano mu isi ni ubukire, yongera ahabwe icyubahiro ari hano mu isi. Natabaruka avuye muri iyi si, Imana imuhamagaye izamuhe n'ubugingo buhoraho iteka ryose. Uwiteka arambwira ngo mbabwire ngo iyo niyo nzira yo kubishakisha, ubishaka nyure muri iyo nzira. Imana yacu itugire neza cyane. Abatesalonike 1:5-2 haravuga ngo kuko ubwanyu muzi neza yuko umunsi umwami wacu uzaza nk'uko umujura aza nijoro. Ngo ubwo bazaba bavuga ngo ni amahoro, ni amahoro, nta kibi kiriho, ngo nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ngo ntibazabasha kubikira na gatoya. Ubwo bazaba bavuga ngo ni amahoro, nta kibi kiriho, mbese badamarage, ngo nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ngo ntibazabasha kubikira na gatoya. Imana irambwira ngo mbabwire ngo icyo gihe benshi bazaba badamaraye, kandi urukundo rwa benshi muri ibyo bihe ruzakonja. Ngo kandi abahinga bazaba bahinga, abacuruza bazaba bacuruza, ndetse ngo n'abubaka amazu meza ajyanye n'igihe bazaba bayubaka ngo badamaraye, mbese ngo bari gushaka ngo iby'isi ibitunguye umubiri n'amajyambere, ngo nibwo kurimbuka kuzabatungura nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ngo ntibazabasha kubikira na gatoya. Imana ibatabare cyane. Uwiteka yarambwiye ngo nzababwire ngo yabahaye agahe k'inyongezo, ngo ariko ako gahe mwakishe nabi. Abagabo ngo ndi mwanyuzwe n'abagore banyu mwabaciye inyuma mujya gusambana. Abagore namwe ndi mwanyuzwe n'abagabo banyu mwabaciye inyuma mujya gusambana. Abakobwa benshi ngo barasambana bakora mwinda bazikuramo ngo kugira ngo batagaragara bagaseba. Abandi bakobwa ngo bajya muri wonapo ngo kugira ngo batazatwara inda, ngo maze ngo bakagaragara ngo bakata agaciro imbere y'ababakundaga. Uwiteka arambwiye ngo nzababwire ngo araje, aje kutwikurura ibishwe byose, ibyakorewe mu bwihisho byose. Uwiteka ngo aje kubishyira ku mugaragaro. Imana ibatabare cyane. Uwiteka arambwira ngo nzabwira abantu bahize imihigo bakaba batarayihiguye ngo abo nibahigure. Abahize imihigo bakaba batarahiguye, abo ngabo ngo nibahigure, kubera ko habayeho igihe cyo kongera guhiga.
habaye igihe cyo kongera guhiga ngo nimuhigure kugira ngo mubone uburyo mwongera guhiga Imana ibashe kubarengera ngo abantu benshi ngo bajye bashika mu bikomeye ngo bagenda bahiga ngo Mana nuturengera Mana nuturokora Mana tuzakora gutya na gutya gutya na gutya ngo ariko Imana imaze kubarengera imaze kubarokora mu bintu bitandukanye ibyorezo bitandukanye n'ibindi ngo Imana imaze kubarengera baragenda baradamarara ntibahigura Ari kwiteka yarambwiye ngo igihe cyo kongera guhiga kibaye umunyabwenge wese niyihutire guhigura niko Imana yambwiye Uwiteka yarambwira ngo nzababwire ngo umugeni aratashye abageni baratashye mu isi mu matorero yose abageni baratashye umugeni aratashye niko Imana yambwiye ngo nzababwire ngo kandi ndihagira uwiyituwera Bihagire uwibwira ko akijijwe ngo ahagara avuge ngo ngenda akijijwe ahubwo umuntu ari we wese ngo nasenge asabe kwezwa ngo kandi ababyeyi musengera abana banyu abagabo musengera abagore banyu namwe bagore ngo nimusengere abagabo banyu ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 19 Umurongo wawo wa 41 ugeze hepfo kuri 44. Ni ijambo ritagera amatwi uryumve neza. Haravuga ngo ageze hafi abona umurwa. Arawuririra cyane ati uyu munsi nawe wa murwa we iyo umenye ibyaguhesha amahoro. Ngo ariko noneho bihishwe amaso yawe. Tuzaza ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro ngo bazakurinda cyane ngo bakuzenguruke impande zose ngo hasigaye bazagutsembana n'abana bawe bose batuye muri wowe ntibazagusigira ibuye rigeretse kuri ngo kuko utamenye igihe wagendere ageze hafi ngo abone umurwa uwo murwa wari mwiza wari wubakitse wari uri gushimwa wari umeze neza cyane ngo ariko Yesu arebye ibikorerwamo arawuririra yararebye abona harimo ubusambanyi harimo ubugambanyi abantu baradamarariye barahuze abantu bari kurenganya bagenzi babo ubutsiko amagambo n'ibindi n'ibindi ngo Yesu yitegereje uwo murwa arawuririra cyane Ati uyu munsi nawe wa murwa iyo umenye ibyaguhesha amahoro ngo arangije kuvuga ijambo ngarongera ngaravuga ngo noneho rero ubwo iminsi izaza wa murwa ubwo abanzi bawe bazakubakaho uruzitiro wa murwa ngo bazakurinda cyane bazakurinda ngo bakuzenguruke impande zose bakuzenguruke wa murwa we ngo hasigaye bazagutsembana n'abana bawe bose batuye muri wowe ngo ntibazagusigira ibuye rigeretse kuri iyi ngo kuko utamenye igihe wagendereye ntibazagusigira ibuye rigeretse kuri indi wa murwa we kuko utamenye igihe wagendereye nidafari urumva nidafari rigeretse kuri indi inzu ntibazagusigira ibuye rigeretse kuri indi kuko utamenye igihe wagenderewe Imana ibatabare cyane Uwiteka arambwira ngo nzababwire ngo izarinda uwejejwe kandi izacyura uwejejwe Imana irongera irambwira ngo Yesu nimba atinze urupfu rwe ntirutinze Imana yacu itutabare cyane ijambo yampaye twongere dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka ni ibice 12 umurongo wa 33 umurongo wa 35 haravuga ngo muhore mukenyeye
kandi amatabaza yanyu yace mumere nk'abantu bategereza shebuja ahagarukira ava mu bukwe kugira ngo ubwo azaza nakomanga bamukingurire vuba ahirwa abagara gushebuja azaza agasanga bari maso ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza naza mu gicuku cyangwa mu ngoko agasanga bameze batyo bazaba bahirwa 39 ngo kandi mumenye ibi yuko nyirizu yaba yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa namwe muhore mwiteguye kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mudatekereza Imana yacu itugire neza cyane ngo yaba nyirizu yamenyaga igihe umujura azazira yabaye maso ntiyasinziriye ariko kubera ko nyirizu avuga ngo ejo bwarakeye ndabatoboye inzu yanjye imyaka ibiri ishize ibyanjye mbifite nta wabicokoje nta wigeze atobora inzu yanjye araryama akizigura akavuga ngo ejo bwarakeye n'uyu munsi burongera buke Adamara yenyine yumva ko ari amahoro yumva ko ari amahoro kubera ko amaze igihe kinini nabona nyine nta ucokoza ibyo nta n'umucokoza nta n'umutungo rutoki akadamara rero yajya kuryama akizigura cyane akaryama ariko kubera ko umujura ataba yamuteguje amubwira ngo uyu munsi ndaza kugutera ndapfumura inzu yawe kubera ko ataba yabimubwiye aratungurwa akibuka amashoba yatwaye cyangwa akibuka na ubwe bamuhagaze hejuru Imana yacu itugire neza cyane kandi Imana iturengere ngo nuko rero ngo namwe muhore mwiteguye kuko mutazi umunsi cyangwa isaha umwana w'umuntu azazira Imana idutabare cyane kandi Imana iturengere dusome ijambo nanone riri hano muri Yesaya igice cya 36 kugeza 20 ni ijambo rivuga ngo nimwiyuhagire mwiboneze nimwiyuhagire mwiboneze mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu bive imbere yanyu mureke gukora nabi mwige gukora neza mushake imanza zitabera murenganure abarengana mucire impfubyi urubanza muburanire abapfakazi 18 nimuze tujye inama niko Uwiteka avuga naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shereji naho byatukura tukutuku Uwiteka arabyeza Uwiteka arabyeza 19 aravuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko ni mwanga mukagoma inkota izabarya kuko akanwa kuwiteka ariko kabivuze Imana yacu itugire neza cyane ikintu Uwiteka ashaka ku bantu yaremye batuye mu gihugu hirya no hino nuko bareka ibyaha byabo bakaca bugufi bakihana nicyo Uwiteka ashaka abantu nibumva bakava mu byaha byabo bazarya ku byiza byo mu gihugu
uzarya ko byiza bya hano mu gihugu ariko ngo nimwanga mukagoma nimwanga mukagoma umva inkota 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 izabarya kuka kanwa kuwiteka ariko kabivuze imana yacu idutabare cyane nimwihana ibyaha byanyu abasambanyi mureke gusambana bagabo munyurwe n'abagore banyu namwe bagore ni munyurwe n'abagabo banyu namwe bakobwa ni mureke gusambana ni mureke kukura mwinda ni mureke kujya muri wonapo nicyo witeka sha ubundi ngo satani yohereje ingabo aha mwisi mu bihugu satani yohereza ingabo yohereza abadayimoni ngo bagenda mu mihanda itandukanye mu marompwe atandukanye harya hanyura abantu benshi ngo satani yagiye acana umuriro ukomeye cyane ugu satani yagiye acana umuriro aho mu mihanda mu nzira zinyuramo abantu benshi hirya no hino ngo uwo muriro abantu aho banyura ngo satani yagiye acana uwo muriro n'uwikirere umuriro wacani w'abaturage batuye mu gihugu hirya no hino kandi uwo muriro ndiwacaniwe abakobwa gusa ndiwacaniwe abasore gusa n'ababyeyi barawucaniwe n'abagabo barawucaniwe n'umwana ubyiruka akiri gatoya yarawucaniwe uwo muriro rero ngo umaze iki ngo wacaniwe umuntu wese unyura aho ngaho arafatwa abadayimoni baramufata bakamugera kwa wa muriro bakamugeraho ikibuno bamara kumugeraho ikibuno bakamurekura akakomeza urugendo rwe akagenda ariko ngo akimara kugerwa kuri uwo muriro ahakura irari ahakura ubushyuhe burenze ababyeyi bari kugerwa k'uwo muriro abagabo bari kugerwa k'uwo muriro abakobwa bari kugerwa k'uwo muriro abasore bari kugerwa kuri uwo muriro satani yagiye acana hirya no hino mu mihanda itandukanye aho abantu bakunda kunyura ari benshi ngo kandi ngo umuntu uri gucika atagezwe kuri uwo muriro n'umwe ku ijana umuntu uri gucika atagezwe kuri uwo muriro ngo abadayimoni batamufashe ngo bamugere kuri uwo muriro h'ikibuno cyiwe ngo ni bake cyane bari gutambuka uwo muriro rero ngo umuntu wese ugerwaho irari riri kuba ryinshi niyo mpamvu mwumva ngo abagore baca inyuma y'abagabo abagabo baca inyuma y'abagore umwana akabyiruka ari indaya ari kujya kubyina mu mahoteli atandukanye ikimenyetso cy'umuntu wagezwe kuri uwo muriro reka nje babwire hari ikimenyetso iki kimenyetso nukisanga ugasanga icyo kimenyetso cyaba kikuriho wihutire gufata nimero zanyu mpamagare ngo ufashe gusenga imana ikimenyetso cy'umuntu wagezwe kuri uwo muriro aba yicaye akajya kwibuka akisanga hari urugingo mu ngingo ziwe afite agasanga hari urugingo rwatangiye gukora ntacyo atekereje hari ingingo dufite zibasha gukora dutekereje cyangwa se urebye umuntu runyanaka ukahita utekereza ko kandi urugingo rwita ruzamuka rukatangira rukakora ariko noneho ngo wagezwe kuri uwo muriro ngo yehe yabyisangamo asanga urwo rugingo ruri gukora nta kintu yigeze atekereza noneho urumva rero iyo akubiteho no gutekereza akavuga ngo gutya na gutya uriya mukobwa uriya mugore uriya mugabo uriya musore gutya na gutya ni mwiza noneho urumva ryarari ryikubamo icyo nicyo kimenyetso ku muntu wagezwe ku muriro
nuko we yisanga hari urugingo ruri gukora mu ngingo afite rwatangiye gukora kandi nta kindi yatekereje. Imana yacu tutabare cyane. Nuko Imana irambwira ngo rero nzababwire ngo nimushake ubwami bw'Imana no gukiranuka nta kindi ngo ibindi byose muzabyongererwa. Amafaranga muzayongererwa, amayetaje muzayongererwa, umva kujya hanze muzabyongererwa, nimushake ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa. Imana yacu itugire neza cyane. Ubutumwa Imana yampaye bwanguye icyango gunza aha ngaha muri Kigali nubwo Imana yampaye nicyo mbagurukirije. Ahasigaye Imana ibatabare kandi Imana ibarengere. Nimero zange kuwakwifuza kuba yampamagara ari icyo nsobanuza, yaba ari mu gihugu yaba ari mu bihugu bitandukanye, nubwo ntabwo ndi kuri WhatsApp ariko nukumpamagara, ni 0 7 9 10 96 9. 0 7 9 10 96 9. Tigo ni 0 7 2 4 6 7. 0 7 2 4 6 7. Murakoze nshuti z'umusaraba mudukurikiranye hirya no hino. Reka dusenge Imana. Murakoze cyane. Turagushimiye Imana Data twese uri mu ijuru. Turagushimiye kugira neza kwawe. Aya masaha n'uyu munota. Mwami wanjye, Mana yanjye, ibyo wantumye ndabivuze. Ngarabiye imbere yabo ejo batazavuga ngo ntibabwiwe. Nsengeye kandi nanone umuntu wese ukurikiranye ubu butumwa, yaba ari hagati aha mu gihugu, yaba ari mu bihugu duhana imbibi, yaba ari ku isi yose, Mwami akaba abashe kumva ubu butumwa akemera guca bugufi. Ndamusengeye ngo imbabazi zawe nyagora ku ngoma zimubeho. Data wa twese mwiza, nk'uko ijambo ryawe ryavuze ngo nibemera bakumvira bakihana bakava mu byaha byabo bazarya ku byiza byo mu gihugu, ngo ariko nibanga bakagoma inkota izabarya. Nange ndabasengeye cyane rero, umuntu wese uciye bugufi, Mwami Imana ubane nawe kandi umugire neza. Umuntu nawe wumvishije ubu butumwa ariko akaba atabashe kubwakira mu mutima wiwe, ndamusengeye cyane kugira ngo umusange mwuka wawe wera mubuzo kumuburira, musange amuburire amuhe kubutekerezaho nawe afata icyemezo cyo gukizwa ave mu byaha. Urakoze cyane Mwami, yuko Mwami w'abami ubu butumwa ku muntu wese bugezeho ubasha kugira icyo bihindura kuri we mu buzima bwiwe. Nyaguhora ku ngoma abakora ibyaha Mwami Imana bakabivamo maze bagagukorera. Warakoze cyane yuko rero ukomeza kubana nabo kandi natwe ukomeze kudufasha, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen.